None se nyirankotsa umuzu te wundi arakuse ibyo singombwe wewe ugende umubwire gutyo ibindi arabize sawa ndamubwire okay urakoze eh me bistutese ntabyese muza ni amakuru atariho umucucu mba mbese ntoje bore ibyo uzana uratangiye kumpa inkuta rana byumva kandi cyose cyawe ni kimwe nuko utajye untega amatwi amaherezo uzicuza unzicuza necuze kise kandi bahina uranyibukije uri bukubugamba wabwiye so bigatuma nkubita wundi kuki wabaye njaje kuri umuntu w'umuhungu aha nibyo uraza kubiza umunsi yagarutse gukorera ina uzabizira kongeraho kwasotiye ku gisenyi ugasokana n'abagabo abaki abagabo kongeraho kwirukanye bete barasize bakwihanangirisha kongeraho yuko umva reka mendekeye kandi warwana uzatuma nikora munda ariko waratinze kwikora munda uvuga se wabishobora nubwo wigize komanda umva ngufitiye gihamye cy'amakuru nari nkuzaniye ngahambwira ayo makuru waruzanye ayo makuru uzanye nayaye umva muhe n'umwana w'umukobwa wamukunze se umva kandi tuza ariko arambwiye ngo uramuze ko yitwa Riri iki Riri arambwiye ngo izina n'uryumva uryumva ka kabiri Riri arambwiye ngo yitwa Riri iryo zina n'uryumva Riri uwo mwana n'uwahehe asate utangiye kwikanuza se gusa arambwiye ngo arambiwe kubaho nk'utagira nyina kandi ahari kandi ngo arambiwe kubaho atazi se wari kumubwira ahari niko bahe
none se uwo mwana mwahuye mutundi nde wamubwiye kuri umwana wanje nyumvira mere wana usindi bibaye ko byarwa n'inkotso ya papa ahubwe mere ayo makuru nzanye ugomba kuyanyishurira kuko nayazanye ari kumvuna rekana nibyo ngibyo mbira ahubwo nta bindi bintu yakubwiye mubwiye nibindi nibya mbere utarabinyishurira mbira bahena ahubwo reka mbe nkuyo uyambira ariko bahena kushururenguyeho Isere kwa tariri wanji. Ya bafu yiburunda te. Tuma magari ichubo onji. Mamu kwa wiku wa sigea fitu ugume udasanzu kandi wishi chini. Kukonda wuna sigea hitu kwa rabi udasanzu. Nanje narabi wanji. Gusanawe nuwa mngoro hei. Beba ngubu wa mngibu defoni. Nungu na atije za fuga. Harika rabi sikuwa rowa hitu kwa hei. None yuri kumusubizu. Nibaza niba yarakubyaye uhinduke ariko reka nkubaze iyo papa ari naho giwana nitwara nabe cyangwa reka nkubaze iyo papa ari naho giwana nitwara nabe cyangwa mama niwe mu reba ntajya ashaka kuntega amatwi niyo namubwira ko ari wenda kumwica ariko uzareye papa antega amatwi kandi we ntajya apfa kumbwira nabi ahubutse nese kuki tubaha mama n'ukuri bahe uhinduke kuko umuntu nawe yeshe icyubahiro n'igikundiro umva mama nawe ajya amenya ko ari utuma ntamwubaha uri kumva Reba nkesho uvuka akabije kwigira intare kabisa. Reba nkesho namubwiye ko hari umukobwa duhuye arambira ngo aramuza. Kandi umukobwa nabona avugana ikiniga na Marira. Urukumva? Ikindi nabonye ukoga mwenda gusa. Yakubwiye ko ari uwahe cyangwa ko aziranye na mama he? Umva anje niyo makuru nyishakisha gusa ninyamenye. Mama arafitwe tu. Barakanigire mu mirimo dore ko imbuza we zidashira. Yigemo nyine. Ubu ni se uwo mwari mwari hariye ko yigende. Ese ubundi ko nakibona kaka yarataye? Ntabyuze. Ubundi se kubunga cyane. Kuzuko mama yamwirukanye ariko byarambabaje shawe. Aha, nta bivuga ngo mama ni nta muntu uzamukagira ngo bahina ndabeshya. Use nkura mukecuru yamuhoye iki koko? Umva? Ah, ari cyo nkubonye. Gabanye kunyambarira imyenda. Ukashire ko ese arakubye ko ngakeneye. Injira ntabwo hakinze. Pite. Eh? Umwe gitaraganye amahoro. Cyame za nduruza muhamagari. Wapi nanduru? Ako induru ngendemye mu nduru. Nibyo bikora ngiye cyose. Ahubwo mbwira. Ba mudogo yaragarutse ravuye Burundi. Ndavuga byizigiro. Byizigiro. Usabwirwa n'iki ko ubushize umusohoje ishyi n'imigeri. Umuhora ko avugira biti. Cyakoze yaje iri yari mu Rwanda. Ajya gusoba mu wanjye twere iki. Ushaka gusanga ari hari. Usage ntabwo mbifite. Ubu ndazibarwa nzerekeza he koko. Sega mbifite ubwoba. Ugusoma magaye kugira ngo nyirige kwaze ngere. Buriya bahena wanjye n'ubwo arinjije itereye iyo. Akaba ari kirira akaba ari umujuri yarananiye. Ariko hari amakuru y'amayanteye ubwoba. Ubwoba wowe nyango se ugira ubwoba wowe wowe n'ukuntu nkuzi ugira ubwoba wowe ntabugira se umva ngo yahuye n'umukobwa ngo aramubwira ngo arambiwe kubaho ngo adafite nyina kwanza ngo arambiwe kubaho nk'udafite nyina ngo kandi amufite ngo arambiwe kubaho atazi se ngo akagombye kumwereka ahari ibyo bintu sibyo niko murabya guteye ubwoba cyane cyangwa niba wapfumu wiri kugera wirirwa mu gihe cyose mva kandi ariko ngo wagire ko kwihuta utazi yujya ubonye niyo baba bapfumu wapfa umukobwa mu rwego yitwariri kandi agize ubwoba ko yabaririre wanjye byanteye ubwoba pe aho papete ubimenyere ubimenyere neza ko yabaririre na urawaza wasanga ibyizigiwe amuzanye cyangwa wasanga ari wowe wahamurangiye kubera ko ikiriho ubushize mubaje nawe yabikoze kugira ngo nakwishyure Ntabari we wabikoze. Kuko aramutse abikoze yaba mpemukiye. Gusa nsanze ariko kabikoze. Ntikankira. Ahubwo papa Betty ndakwinginze mfashe. Umenyere niba aririri wanjye. Uhita umunsubiriza Burundi papa bahena ataraza. Kuko abimenye yacukura kanyihambira Burundi. Ndakwinginze mfashe. Nyaguranze ta cyane. Njyewe ngufashe. Ndakwinginze mfashe. Ubu siko ubizi gye nigeze niga iby'iperereza. Do. Gye nitwara imodoka. Niko kazi kanjye. Ibyo ngibyo ubage wifashe. Icyakoze icyo nagufasha ni durana we ntwaye nzakubwira ese nkugumariye iki nanjye ubwo narembonye wo nitabaza ubwo se umfashije iki ahuse
nyina muri ka nkubaza wigeze ubya papa bena ko ufite umwana burundi cyangwa se ko visa rangira ngo uvuye bana Shiro mutukise. Narindi. Eh, Ewana kazi karika Ewana. Eh, kazi gato. Bangusetse rero. Mhm. Inkuru. Ushana kanyamuneza. Umva fiti inkuru. Mhm. Uzi ko nyamutse bya mucanze? Gute se. Nyamutse bya mucanze. Gute se nyine. Kutama inkuru zanye. Umva. Ubari gukanaguzwa. Mhm. Yabuza kwirwa kugo mwana we yaje. Nari kosereka ngiye nkubaza ubute. Bura mujiki wawe neza neza bijye bimucanga. Reka reka. Mbanyera nkota. Ariko uribuka ukuntu ubushize yaje akipfisha. Akipfisha neza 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 gahwe. Sikubiza cyagiye. Bura rajya ngo mugirije impo. Umva. Cera rero nyankotsa acyo umukobwa. Yabyo umwana w'umukobwa. Nuhoza. Umwana w'umukobwa amaze kugira imyaka 3. Abara mutaye Burundi. Aza mu Rwanda. Uba afite amakuru yuko uwo mwana yaje ari kunyama bya yicaramo umunsi papa we nabimenye azamuhambiriza riva uranya ko zano n'uko nugira kuriya ntabwo afite yaje n'isaramu zagiye urundi hasanga yende yawe usikafite ibibazo ibibazo gusa akore ka nkubwire ise yamushakiye ibirongo ubu ngubu iri kumushyuhiriza ipano nahame hamwe nyirankotse nahame hamwe rwose ahubwo ntabizi ubaje none ugasetse kamubwire cyo tubyo tubyihorera ka tugiye mu cyumba tukabye dukora bitataraza sibyo aho gusetse nkubaze ugura cyatinya beti nase ubu ndahari kintu atazi kamubwire nubwo beti nta nakimwe yobewe ariko nagaye byiza ko ibintu byose nabikora reba kuko byamuraroho umutwe sibyo aha mva tugende erega n'ubundi nta kintu kiramira ka tugiye mu cyumba sibyo Acho none gutatuzana iburobe n'imikeke yaraheze nyine waraduhebye na irahere mwabihejeje ego naratebaganye ah indande ndi humi n'injya mwananje soma rusosesha mwananje ana yabaye inkumi mu minsi mike tuzozinwa z'inkwano pe umviza rero ngiye gukura karambareye wewe gote umviza riri nagira ngutse kundamuta sivyo mugabo umaze gushika ngaha mu Rwanda hari kibazo kiyo kiravuka muri famiye famiye me gute kandi nawe uratanguye oya frere ugiye ko tuvukana sibyo nyirankotsa namba yarabyaye umwana ategerezwa kumenya ingene ingera abyimenyera ntiyabyaye umwana ngo amute ugasoze nk'amabuye samabuye yagiye gushingwa kugasoze azokwibagira umwana ategezwe kumenya se wiwe akamenya nyene nyina wiwe akamenya n'umujyango wiwe uko bimeze none onkre murabona igihe ngezemo ari cyo gukomeza ntari kubana na mama byidegira umvirize ndakubarira urabize ko je ndi mukuru uyu ni umwana avyazi ikibazo nyankotsa agiye guhana nacu wewe ntacutse kuvugira cyane nyirankotsa ukamenga niwe wamutwaye amezi 9 Niwa ni uzigise cy'umwana nyina ni wakize reka rero awote bariyo ndabwi ibyo tubyihoze ibindi bisigaye ni mama arabizi wenyine ni wazabahereza igisubizo cyanyu reka kurira ngaho o reka nkuvire muzi rero uziko buri ariri yasabye vyizigiro kuguma kumuzana hano mu Rwanda cyane ko yaragukumbu na warabyemera ariko seka nkubaze Kuki utagiye kujya kumureba I Burundi harari? Nyine. Wenda umwana yarankumbuye. Kuba naragiye no kumureba nikoza. Ariko nawe kumuzana nirindi koza. Ahubwo ngire inama nkore iki? Ukora iki?